Baye ikaze mu kiganiro cyacu mu Afrika cyo kuri uyu munsi wa none mbifuriza kugira ibihe byiza ndetse mbashimira ko mwahisemo kubana na Isango Star muri aka kanya. Abanyafrika aho muri hose mubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda ndabibashimiye kuba muri kumwe natwe. Nimuze tubane rero kuri uyu munsi tuganire nanone ku byateza imbere Afrika mu ngero zitandukanye nkuko twagiye tubibona mu episode yatambutse. Twarebeye hamwe mu mutekano, tureba mu bukungu, tureba mu nguni hafi ya zose, tumaze kureba mu nguni nyinshi. Kuri uyu munsi wa none nabwo tugiye kureba ku kamaro ko guhuza imyigishirize muri Afrika. Ese turamutse duhuje imyigishirize muri Afrika byatumarira iki twebwe nk'abanyafrika? Byamarira iki abanyeshuri bacu bo kuri uyu mugabane? Ese ibihugu byatera imbere binyuze muri uko guhuza imyigishirize gute? Ni ingingo tuza kuganiraho ndi kumwe n'abahanga mu bijyanye n'uburezi, aho turi kumwe na Dr. Rusibana Claude, ni umuyobozi wungirije wa kaminuza ya Kigali ashinzwe amasomo n'imyigishirize, akaba ari n'umwarimu muri iyo kaminuza. Hanyuma kandi Dr. Rusibana Claude ni umwanditsi w'igitabo cyitwa Sindi muto wo kutagira umumaro. Ni igitabo yafatanyije na Musoni Prote, igitabo bari kwandika cyangwa se bakozeho kigaruka kuri izo ngingo. Hanyuma kandi Dr. Rusibana Claude ni umushakashatsi n'impuguke mu ishoramari n'ubukungu, akaba n'umusesenguzi wa politiki y'ubukungu, akaba kuri ubu ngubu kandi tumufite muri studio nk'umugenzuzi mukuru muri Pan African Movement ishami ry'u Rwanda. Ahangaha garuka ku ngingo z'uburezi abihuze niyo Pan African Movement, icyo gitekerezo cya Pan African. Hanyuma tuze kureba ukuntu tuza kubaka uburezi ariko bushingiye ku guhuza imyigishirize muri Afrika. Ikaze rero Dr. Rusibana Claude, tubaye ikaze mu kiganiro. Hanyuma turi kumwe kandi na Kaneza France, ni komiseri muri komisiyo y'uburezi muri Pan African Movement ishami ry'u Rwanda, ashinzwe imyigire n'imibereho myiza y'abanyeshuri muri kaminuza y'ubuhinzi hano mu Rwanda n'ubundi. Yakoze mu nzego z'ubuyobozi zitandukanye za kaminuza y'u Rwanda mu gihe kirenga imyaka 10. Hanyuma ubu ni umujyanama muri Rwanda Basic Education Board, nabyo abimaze izo nshingano zimaze igihe kuko yazitangiye mu mwaka wa 2011. Ikindi kandi ni narabibonye muri systeme y'uburezi ariko by'umwihariko ku rwego rwa kaminuza. Bivuze ko nituvuga ku burezi afite byinshi ari budusangize. Tubahaye ikaze mu kiganiro Florence. Murakoze cyane. Namwe rero mwese hamwe habumva ikinyarwanda mwese aho muri, ndetse n'abakunzi b'iyi mitekerereze yo kuzamura Afrika, bahaye ikaze muri iki kiganiro. Je nitwa Uwiringiyimana Patience, turabana mu gihe kingana n'isaha yose. Rero bahaye ikaze muri iki kiganiro mu buryo burambuye. Dutangire tuganira. Mu minsi ishize twagiye ku ma episode atandukanye aho tuvuga isano cyane, tugakomeza ku isano y'abanyafrika, isano reka n'ubundi nitse ku isano. Dr. Mutubwire, mubona uburezi bwo muri Afrika mu bihugu bitandukanye hari isano bufitanye ku buryo tuvuga ngo turi abanyafrika mu burezi koko? Murakoze. Isano ry'uburezi haba muri Afrika ndetse no ku zindi migabane, uburezi bwakagombye kuba bumwe. Impamvu uburezi bwakagombye kuba ari bumwe ndetse n'isano ikaba ari isano imwe, nuko iyo wize ugira ubumenyi, iyo ufite ubumenyi ugira ubushobozi, iyo ufite ubushobozi urakora ugafasha igihugu gutera imbere ndetse nawe ubwawe ugatera imbere n'umuryango wawe. Ntabwo rero hakagombye kuba hari itandukaniro ry'uburezi muri Afrika n'uburezi bwo mu bindi bihugu. Bwakagombye kuba ari uburezi bumwe kandi bwose bugusha ku ntego. Ahubwo itandukaniro rihari ni uburyo ubwo burezi butangwa, uburyo bwakirwa n'uburyo bukoreshwa. Aho niho hakagombye kuba hari itandukaniro, ariko ibihugu byose bikenera uburezi bumwe bujyanisha ku gukemura ibibazo ibyo bihugu bifite. Uyu munsi Afrika turimo ifite ibibazo bitandukanye n'ibibazo Asia ifite, ibibazo Europe ifite, ibibazo n'ibindi migabane bifite. Uburezi rero bwacu muri Afrika bwakagombye kuba bushingiye kuri ibyo bibazo kugira ngo bikemuke. Ntabwo rero imyigishirize yo muri Afrika izagera aho ihura n'imyigishirize y'indi migabane kuko ibibazo nabyo biratandukanye. Ariko ibikorwa remezo n'ibindi bikenewe byose byakagombye kuba bihari kugira ngo binafashe na wa mwarimu uri muri uwo mwuga
gutuma habaho bwa burezi Afurika yifuza, kugira ngo nayo itumva yuko Afurika yasigaye. Ubwo Afurika yasigaye mu burezi, abatuye Afurika nabo barasigaye. Niba barasigaye tuzahora mu bukene, niba turi mu bukene tukaba tutigisha ibituma tuva mu bukene, ntabwo rero ntaho tuzagera. Ngira ngo nidukomeza kuganira turaza kubigarukaho mu buryo bwimbitse. Nageraga kugira ngo subize icyo warumva. Murakoze cyane. Gitumye yita ntekereza ahantu wikije uti uburezi itandukaniro rihari n'ukuntu butangwa, cyane cyane bishingiye ku bibazo ibihugu bifite bitandukanye. Tambora muri Afurika, sinzi France ko mubyumva, mbona ibibazo dufite muri Afurika n'ubundi atari bimwe, muratubwira uko mubyumva. Bishimangira yuko n'uburezi dutanga muri Afurika butandukanye, mubyumva muti? Murakoze cyane. Ntabwo nahamya ko ibibazo dufite muri Afurika bitandukanye. Byinshi muri rusange turabisangiye, bitabuza ko buri gihugu cyagira umwihariko wacyo bitewe n'amateka y'icyo gihugu, ariko ibibazo muri rusange dufite muri Afurika tubihuriyeho. Iyo uvuze ikibazo cy'ubukene muri Afurika, ibihugu byinshi tubihuriyeho. Iyo uvuze ikibazo cy'urubyiruko rudafite akazi, tubihuriyeho. Iyo uvuze ikibazo cy'inzara, tubihuriyeho. So ntabwo muri rusange usanga byinshi tubihuriyeho. So rero naganisha ku cyo twifuza, rero mugenzi wanjye yakomojeho, bituma bishigikira ya ngingo yo kuvuga ngo tugomba kugira uburezi busubiza bya bibazo duhuriyeho. Mbere yuko tugera no ku mwihariko, wenda buri gihugu gifite umwihariko wacyo, ku buryo uburezi bw'igihugu bugomba kwibanda mbere na mbere kuri wa mwihariko w'igihugu, ariko nanone rukagera ku rwego rufata kuri bya bibazo duhuriyeho. Dr. hari akomeje ku bibazo. Yego. Duhuriye ku mutekano muke muri Afurika hirya no hino, ibibazo by'ukubura akazi, ubukene. Buriya uburezi bushobora kudufasha gukemura n'ikibazo cy'umutekano, Dr. byaba byanyuze mu zihe nzira? Burya iyo uwiga ntabwo yiga kumenya gusoma no kwandika gusa, nta nubwo yiga kumenya gukora ibaruramari gusa, nta nubwo yiga ikoranabuhanga gusa. Hari n'izindi ndangagaciro n'ibindi bitekerezo bimufasha kugira ngo abe umwe mu basubiza ibibazo byugarije Afurika, harimo n'ikibazo cy'umutekano muke. Reka mbigarukeho ntange nk'ingero. Kubera za politike z'ibihugu byo muri Afurika zishingiye kutagira umunyafurika ukwiye, habamo icengezamatwara ridafasha uwiga kumva yuko ari kwiga ngo azafashe Afurika, ahubwo babandi b'inyuma ye barimo bamusunika, bakubwira bati Afurika n'ubundi ntaho tuzagera, Afurika turi mu bukene, ariko ubukene bwacu biterwa n'abayobozi dufite batadufasha. Ugasanga wa mwana uri mu ishuri ntiyiga ngo akemure ibyo bibazo bya Afurika, ahubwo ariga ngo azateze n'ibindi bibazo. Abarimu babigisha nabo ugasanga barimo barasunika kugira ngo bakunde bateze amakimbirane aganisha kugira umutekano muke. Turabizi mu mashuri hari za strike cyangwa se imyigaragambyo ikunda kugaragara mu bihugu bya Afurika kenshi. Abarimu bakaba badahembwa ku gihe, mu rwego rwo kugira ngo bagaragaze ibibazo byabo bagakoresha abanyeshuri. Abaganga nabo bikaba ibyo. Ibyo ngibyo rero bigira ingaruka ku munyeshuri, ku buryo kurangiza gusoza amashuri ye muri cya gihe cyagenwe ntabwo bigerwaho. Icya kabiri, iyo umwana w'umunyafurika yize muri ibyo bihe byo kugira umutekano muke, ntabwo azaha umutekano mugenzi we, kuko yigira muri iyo environment cyangwa se iyo shusho yo kumva ko nta mutekano uhari, ntabwo azatekana, nta nubwo na mugenzi we bizatuma nawe atekana. Uburyo rero wigisha, iyo wigishije neza umuntu ukamuha ubumenyi bwiza ajya gukora,
ntabe imbogamizi ku wundi, ntateze umutekano muke kuri mugenzi we, ntateze umutekano muke ku mubyeyi we, ntazateze n'umutekano muke ku gihugu. Ariko nutamuha uburezi bumufasha kuzaba umugabo nyawo, ni wowe uzabona ingaruka kumurusha, kuko we aba yumva yuko uruhare rwe rukiri hasi. Uburezi rero twifuza muri Afurika ni bwa burezi bufasha umwana gukurira mu burezi bwiza bukemura n'ibibazo bihari kuruta ko byateza umutekano muke. Dr. ubwo burezi nibwo dushaka ko abarimu tubafite rwose biga bakaminuza, kuki batabuha abanyeshuri bacu no kubera iki? Uyu munsi muri Afurika impamvu n'uburezi butagera ku burezi bufite ireme tuvuga uyu munsi, harimo ibintu bigera nko kuri 4 nshaka kuvuga. Icya mbere, umwana w'umunyafurika arigira muri condition zitari favorable, zitari nziza 100%. Nta byumba by'amashuri bihagije bihari. Icya kabiri, umwana w'umunyafurika ariga afatanyije igitabo na mugenzi we, byibuze abanyeshuri 3 barafatanya igitabo, textbook. Ikindi, umwana w'umunyafurika arigishwa n'umwarimu, abarimu badahagije. Ugasanga ratio cyangwa se ugereranyije umubare w'abanyeshuri n'umubare w'abarimu, usanga uyu munsi mwarimu umwe yigisha abana barenze 82. Iyo ugiye gusoma raporo za UNESCO 2018 2019, usanga umwarimu umwe muri Afurika yigisha abana 82. Uko kumukurikirana rero ngo abe wa mwana uzasohoka ari umwana ufite uburezi bwiza buzamufasha kwibeshaho, birabura. Byabura rero tugere kuri bwa burezi dushaka. Iyo tutabugezeho rero ntabwo tuba twateguye wa munyafurika, wa mwana w'umunyafurika kuba wa munyafurika twifuza muri 63. Umunyafurika ufite ubushobozi. Uwo twifuza muri 63 ambaza ate mukomozeho na twifuza muri 63 ni umwana w'umunyafurika ufite ibitekerezo, ufite ubwenge cyangwa se n'ubushobozi bumufasha guhanga imirimo no kuba impinduramatwara ikanisha ku bukungu Afurika ishaka. Uwo ni umwana w'umunyafurika dushaka muri 63. Africa 2063. Uyu munsi rero kumutegura ntabwo navuga ko twagera ku rugero rwiza, ariko ni inzira. Kwigisha ni inzira, gushaka ibikorwa remezo nabyo ni inzira, nabyo bigendeye ku bushobozi igihugu na Afurika ifite uyu munsi. Tugaragaje cyane impamvu zishobora kuba zituma koko ibyo dushaka guha umunyeshuri atabasha kubibona. Bitanekereza ku ireme n'ubwo ry'uburezi, uburemere bwaryo kugeza ubu ngubu. Reka commission dufashe ireme ry'uburezi, iyo usesenguye ukareba uburezi muri Afurika kugeza nubwo no mu nshingano ufite muri Pan Africa harimo uburezi, ibyo aribyo byose nk'umupanafricaniste hari ukuntu bikubabaza mu kubona ukavuga uti aha hantu ndumva nashinga umwotso. Tunyurire mu ireme ry'uburezi riri muri Afurika muri rusange. Murakoze cyane. Wenda umbajije ikigero ntabwo ari ikigero kidashimishije. Iyo ugiye gutekereza ku ireme ry'uburezi, uhera n'ingingo nyinshi ureberaho ifatizo. Ureba se umwana wo muri Afurika wiga ni kangahe ku ijana abafite access kuri education bangana iki? Ese abanyeshuri batamashuri muri Afurika bangana iki? Ni benshi cyane. Ukareba content itangwa imeze ite, ukareba ku isoko ry'umurimo, abo dusohora ku isoko ry'umurimo basubiza bya bibazo, batanga ibikenewe. So iyo ureba ireme ry'uburezi rero ibyo byose urabireba. So tugarutse kuri Afurika rero usanga ibyo byose turacyari ku rwego ruri hasi cyane. Usanga amashuri ari make, n'ahari ugasanga umubare w'abanyeshuri uraruta abarimu nk'uko Dr. yabivuze. Rero ibyo byose bikagenda byafekta ireme ry'uburezi. Rero iyo tugiye kuri content ku rwego rwa Afurika, turareba se bya bindi dutanga mu ishuri bigizwe n'iki?
ese turatanga ubumenyi busubiza bya bibazo twavuze ibibazo by'inzara, tuvuga ibibazo by'umutekano muke, tuvuga ibibazo by'aba youth batagira akazi. Ese uburezi turi mu gutanga burasubiza bya bibazo? Tujye ku kibazo cy'inzara tuvuge muri make. Uburezi bugomba gusubiza icyo kibazo ni uburezi bujyanye no kwigisha agriculture. Ese ubwo burezi tubutanga gute? Ese umunyeshuri wize wenda reka njye kuri agriculture kuko nicyo kigo ndimo, uwo munyeshuri arasohoka asubiza cya kibazo dufite cy'umusaruro muke, cya kibazo cy'umusaruro utagera ku isoko, cya kibazo cya imyaka ipfa cyangwa mu isarura. Murabizi ko dutakaza ibintu byinshi mu isarura, muri harvest. Ugasanga niba ari umuhinzi uhinze inyanya hectare nka zingahe, yashoyemo amafaranga menshi, ntashobore kubona umusaruro umusubiza nayo yashoyemo. Ese wa mwana turi mu kwigisha ubuhinzi arasohoka asubiza icyo kibazo? Ese arabizi? So ni ugusubira inyuma tukareba content dutanga. Twavuze ku kibazo cy'umutekano. Uwo munyeshuri ubwe umutekano ari gutangirana na nyirawo, atekanye ku buhe buryo? Hariya yiga atekanye ku buhe buryo? Yavuze environment bigamo. Niba umunyeshuri agiye kwiga atazi niba ari bunafungure n'ifunguro rya saa sita, uwo munyeshuri afite umutekano? Ntawo. So ukareba rero imyigire cyangwa imyigishirize ya Afrika, tugomba gushyira focus kuri content dutanga n'uburyo itangwamo. Commissioner aho ngaho uvuze kuri content, waba ushatse kuvuga ko tuyigise duhetse tuyigreke tuntu duherekeranye tw'utubare tudukuramo tukajya mu bintu nk'ibyo bivugaho iki? Ubwo impamvu mbigarutseho wabivuga ngo hita nsubiza inyuma, nize revolution française ndayimenya nkakubitwa ngo ufata ngo Napoleon yarwanye ha Rwanda ha akayigisigetse akayigreke abeje uryo nkabifata nkavuga ibi bintu ndabizi, ariko nkashaka kujya kubishyira mu bikorwa simpabone. Wabugira uti tubireke tujye ntabwo natanga igisubizo cyo kuvuga ngo tubireke. Turebe ese bigamije iki? Ibyo twigisha umunyeshuri bigamije iki? Wenda iyo x na y kuvuga bigamije kugira ngo bifungure imitekerereze y'umunyeshuri. Umuntu yiga mu buryo butandukanye. Uretse niyo x na y hari igihe wafata aya macupa ukayagerekeranya rimwe rikagwa bikaba ari icyo bikwigisha. Iyo stability, ese kugera kuri stability ngomba gukora iki? So icyo navuga rero ni ugusubira inyuma tukareba biriya dutanga bigamije iki. Wavuze Napoleon history, icyo ese muri history yo muri Afrika muri content dufite tuyivugaho bingana iki? Wa mwana tumuha ubumenyi bwa history ya Afrika bungana iki? Ugasanga ese mu ngo zacu abana bareba kuri social media barareba iki? Ku mateleviziyo yacu haba hari iki? Bazi ibibazo biri mu kuba. Ubu bajije umwana w'umunyarwanda yamenya ko muri Ethiopia bimeze nabi, umwana w'urubyiruko kubera iki? Ntabwo ari bubimenye kuko ibyo yumva ntawe ahurira nabyo. Ari kuri music, ari kuri different channels zidafite icyo zimumariye. So iyo tuvuze uburezi rero ntituvuga bya bindi byo mu ishuri gusa, turahera no muri community tumugezaho iki kimufungura kugira ngo amenye ibibazo byugarije igihugu cye mbere na mbere n'ibibazo byugarije Afrika muri rusange. Dr. namwe ndumva nshaka kumva comment yanyu ku kintu cyitwa ireme ry'uburezi muri rusange muri Afrika. Urakoze. Yakoresheje ijambo nanjye nshaka kugira ireme nkoresha. Ireme ry'uburezi muri Afrika nakoresha ijambo ko riraciriritse urigereranyije n'ireme ry'uburezi mpuzamahanga. Ariko uko guciririka kw'ireme ry'uburezi muri Afrika ntabwo bivuze ko abo twigisha muri Afrika badatanga umusaruro mu kuzamura imibereho n'ubukungu bya Afrika, ariko kuri urwo rwego rwacu rwa Afrika ugiye kubigereranya rero n'indi migabane. Niyo mpamvu navuze ko iryo reme ry'uburezi riciriritse. Reka nkubwire nk'urugero, niba mu bihugu byateye imbere bifite ibikorwa remezo byuzuye,
cyangwa se bihagije, umwarimu umwe yigisha abana 23 kubakurikirana biroroshye. Iyo niyo average cyangwa se standard impuzandengo ku rwego mpuzamahanga. Uyu munsi twe niba turi kuri Afrika 82 umwarimu, urumva ko ireme ryacu aho riraciriritse. Ikindi cya kabiri nibijyanye n'ibikorwa remezo, tuvugiye nk'urugero amashanyarazi mu mashuri. Niba kugeza uyu munsi muri Afrika ingo zifite amashanyarazi mu ngo n'amazi tutaragera kuri hafi 70%, uyu munsi mu mashuri 69% by'ibigo by'amashuri muri Afrika nibyo bifite amazi n'amashanyarazi. Ese uwo mwana dushaka kwigisha atazabasha gucomeka computer ngo ayigeho asome nk'uko umwana wo mu yindi migabane ajyaho akigira kuri internet, urumva ko ntabwo dushobora kugereranya umwana wo muri Afrika n'umwana ufite ibyo bikorwa remezo. Ikindi nigeze mbigarukaho, ibyo by'amashuri bidahagije, 1/5 cy'abana bafite imyaka 6 kugeza ku myaka 9 ntabwo biga. Ntabwo biga, nubwo abakoloni batuzaniye formal education hafi mu 1940. Abo bana muri ECD urabizi no mu Rwanda zitangiye ejo bundi. Ibaze rero noneho mu bihugu bidafite bya Afrika bidafite n'imiyoborere myiza, aho abo bana bari hehe? 1/3 cy'abana bafite imyaka hagati ya 12 kugeza ku myaka 14, 1/3 ntabwo bari mu ishuri. 60% by'urubyiruko ntabwo nabo bari mu ishuri, bari muri ya mirimo ibafasha kubona twa dufaranga duke dufasha ababyeyi babo kubaho. Hari abana bababazwa n'ubukene bw'ababyeyi, bakavuga bati ntabwo nshimishijwe no kubona papa yambaye ubusa, afite imyaka 50 adafite ibyo yambara, umwana agahaguruka afite imyaka 12 agatangira kujya gukora ya mirimo ivunanye kugira ngo abashe gufasha umubyeyi we. Uwo ngo wabyibuze akabavuye mu ishuri atyo ntabwo azongera kurisubiramo. Niyo yarisubiyemo afite imyaka 30-22, ubona kuri social media buri wese yatwitinze umwana w'imyaka 30 yagiye muri primaire. Tukibagiza rero ayo mateka yacu, mugenzi wanjye yanavuze ko ariyo atuma n'iryo reme ry'uburezi ritaba ku rwego mpuzamahanga. Reka mbabwire n'ikindi, nubwo tuvuga ko muri Afrika nta reme ry'uburezi, nigeze mbikomozaho, icyo uyu munsi twishimira nuko uyu munsi nshobora kujya muri Ghana abandi ku rwego rumwe n'urw'umuntu wize muri Ghana, nubwo bitaba ari 100%, dukurikije ireme ry'uburezi rihari n'iryo mu Rwanda, ariko byibuze isano iri hagati y'ibyo nize n'ibyo muri Ghana yize ishobora kuba iri kuri 60%. Turacyafite n'ikindi kibazo mu ireme ry'uburezi kijyanye na ranking no gushyira mu byiciro amashuri ndetse na za kaminuza. Ejo nasomaga article imwe igaragaza muri New Times Higher Education Ranking 2021, bavuga ko ranking za kaminuza muri ku isi hose, muri kaminuza 1500, 60 zonyine nizo muri Afrika. 60 zonyine mu 1500 nizo ziri muri iza mbere muri Afrika. Inyinshi rero zikaba ziri muri South Africa, harimo hafi nk'icumi, ariko igihugu kitwegereye uretse Ghana na Kenya bafitemo kamwe, urumva ko turacyari kure. Ireme ryacu rero rigereranyije na mpuzamahanga, nibyo mpamvu navuze ko turacyaciriritse. Bidusaba rero imbaraga zikomeye no gukorana n'abashoramari kugira ngo bashore imari mu bikorwa remezo, ndetse tunarebe n'uburyo twagirana international accreditation, ubufatanye n'izindi kaminuza zageze ku rwego rwo hejuru, zaba izo muri Afrika dushobora kuzigiraho, ndetse n'izaba n'izindi mu bindi bihugu byateye imbere. Ireme ry'uburezi rero ni inzira ndende, ariko ntihabaho ubufatanye ndetse
n'imyumvire myiza ya politiki n'abanyepolitike mu bijyanye n'uburezi tuzagera aho tubigereho. Ikintu kijyanye n'ubufatanye ugikomojo nibuka gahunda muri European Union bagira yaho bashyizeho porogaramu ikaba funded n'ibihugu byahariya biri muri uwo muryango, ukabona ibihugu bari mu Budage barajya kwiga mu bindi bihugu kugira ngo nyine babashe gufata iyo experience. Bisenekereza ko natwe dufite African Union turayifite uno munsi irakora, intama zirakorwa bakavuga bati turashaka ibi. Iyo musesenguye mubona ibi bintu birashoboka. Gise nkigeraho ariko nanone mwari mukomeza kuri Ghana nkumva biri kuryo ko Ghana ndayizi ko iri hejuru ku kintu cya education, nabyo muraza kubitubwira tuvuge Ghana tuyigireho iki, ariko kadukorera kuri comment kuri icyo kintu cy'ubufatanye mu buryo bwimbitse tubukore dute. France tubwira ukuntu byumva. Murakoze cyane. African Union iriho irakora, so icyo twavuga gikenewe ni ugufata ibiri mu nyandiko no mu magambo tukabishyira mu bikorwa. Iyo usomye agenda 2063 yavugaga ingamba nyinshi zirimo zo kugira ngo uburezi muri Afrika bugere ku cyo twifuza n'ubwo bufatanye bubeho. Ingamba ni nziza cyane, harimo kuvuga ko tukeneye kugira a virtual university, an e-university. Iyo virtual university rero ni ukuvuga ngo niba umunyeshuri wo muri Ghana n'umunyeshuri wo mu Rwanda, umunyeshuri wo muri Kenya n'umunyeshuri wo mu Bugande na Tanzania bashobora guhurira hamwe mu ishuri rimwe bakigishwa n'umwarimu umwe binyuze mu ikoranabuhanga. Icyo ni icyifuzo kiriho, ariko iyo nzira yavuze ni ndende. So icyo twavuga rero, policies na politike ya African Union ni nziza, ariko igikenewe ni ukuvuga ngo bive mu mapuro no mu magambo bijye mu bikorwa, kugira ngo habeho guhuza n'imigenderanire y'abanyeshuri. Hari byinshi bisabwa, harimo ubushake bwa politike, harimo kushyiraho conditions facilitating iyo movement. Ni ukuvuga ngo niba umunyeshuri avuye muri Ghana akaza muri Kenya cyangwa mu Rwanda ntafatwe nk'umunyamahanga. Nicyo European Union burya iturusha. Iyo urebye muri school fees structure mu mashuri yo muri Europe, usanga hari fees z'abanyagihugu zihura na citizens ba European Union, babafata kimwe, bishyura minerivare ku rwego rumwe yavuye mu gihugu kinini cyane rwose, abandi mukaba abanyamahanga. Rero waza muri Afrika siko bimeze. Urugero rworoshye cyane uri bufate ni ukuvuga ati nko muri kaminuza zo muri ibi bihugu bya East African Community, umunyarwanda niba ugiye kwiga urafatwa nk'umunyarwanda, urishura nk'umunyamahanga. Kandi ugiye kwiga muri Kenya, muri Tanzania, noneho waza mu Rwanda muri Inter University Council ndumva harabayo ayo mabwiriza yo kugira ngo fees za East African, abanyeshuri bo muri East African Community barihe amafaranga amwe. U Rwanda rwabishize mu bikorwa, icyo ndabizi neza nkora muri kaminuza y'u Rwanda, to develop fees structure. Twagiraga fees structure z'abanyarwanda zihuye na East African Community students, ariko wajye mu bindi bihugu bagenzi bacu ugasanga siko bimeze. Harabura iki rero? Harabura kubyumva kimwe, harabura ubushake bumwe no kugira ngo umunyafrika ntaba umunyamahanga mu mugabane we. Nicyo abandi baturusha buriya. Wenda Dr. ashobora kunyunganira kuko nkatwe turi muri kaminuza ibyo bintu ubona bibangamiye cyane. Umunyeshuri wo mu gihugu cy'igituranyi akaba umunyamahanga muri icyo gihugu, kandi yaza mu gihugu hano agafatwa kuri standard kimwe nk'uwo hano cyane rwose. Dr. ubundi ikintu kibitera dufate n'ubwo mpamvu bise binambabaza cyane. Ejo twamo tuvuga ku bucuruzi hano, tureba kuri ira gahunda ya caguwa, tureba ukuntu ibihugu byo muri East Africa byicaye bakavuga bati tugabanye caguwa tugerageze guteza imbere ibikorerwa imbere mu bihugu. Ibyo byaremewe ibihugu nka Kenya, Uganda n'ibindi bihugu bihuriye muri East Africa barabyanga kubera impamvu zahaguwa, bati ntago dushaka yuko duhomba muri ubu buryo. Nkabibona nk'ikintu gisa n'akagambane. Ubundi ni ukwikunda
mu buryo bw'uburezi murabibona mute byo? urakoze. Natwe byaradutunguye, nanjye nize mu bihugu byo hanze muri Afurika. Mu mwaka w'ibihumbi 2007 nishyuye amafaranga nk'umunyamahanga kandi ndi umunyafurika. Mugenzi wanjye yabivugaga ati abahuriye muri East Africa u Rwanda rwabishyize mu bikorwa, abandi ntibabishyira mu bikorwa, ariko uyu munsi abandi batari muri East African Community niyo baje mu Rwanda natwe n'ubusanzwe nabo bishyura menshi ugereranyije n'abari muri East African Community ndetse n'abanyagihugu. Nanone ugasanga serivisi bahabwa ni zimwe, ntabwo bahabwa serivisi zitandukanye. Abo banyamahanga ntabwo bahabwa serivisi zitandukanye n'abanyagihugu bari biga mu ishuri rimwe. Aho bitandukanira, impamvu zibitera yigeze bivuga n'ubushake bukeya bwo gushyira mu bikorwa ibyemezo biba byafashwe. Ikindi cya kabiri n'ubushake bukeya bw'abayobozi b'ibihugu bwo kumva ko abantu bagendanirana bakigiranaho, baba bumva yuko hari uje gutwara ubwenge wakuye muri icyo gihugu ukajya kubukoresha mu gihugu cy'abandi, bakumva ko iyo human capital iba izamutse mu gihugu cyawe ikajya gukoreshwa mu kindi gihugu ukumva ari uko ari igihombo. Ariko nyamara ni investment uba wakira. Umunyamahanga naza kwigira mu gihugu cyawe akakwishyura mu mafaranga y'amanyarwanda, akazana amafaranga y'amanyamahanga akayavunjisha mu manyarwanda, ku rwego rw'ubukungu bwawe burimo kuzamuka. Ni imyumvire mike rero n'ubufatanye bukeya butaragera ku rwego rwa Afurika ngo bibe itegeko rya student mobility, bajya babyita student mobility cyangwa se na staff. Yes, na staff mobility, uguhanahana kw'abakozi, abarimu n'abanyeshuri bakaza baziye ku giciro no ku kigero kimwe. Ibyo rero biramutse bikozwe, twagira abanyamahanga mu bihugu byabo baza mu gihugu cyacu, twese tukitwa Abanyafurika. Ibyo bizakorwa igihe tuzaba twumva ko twese turi Abanyafurika kuruta uko twumva ko turi abene gihugu mu gihugu cyacu. Ni inzira ndende ariko yaratangiye nk'uko twabivuze, ariko igenda ikorwa bikurikije imigabane imwe n'imwe, bigakorwa bikurikije imibanire y'ibihugu n'ibindi, n'imigenderanire y'ibyo bihugu ndetse n'uburyo politiki hagati y'ibyo bihugu igenda ibinoza. Reka ngaruke kuri uruhare rwa Afurika yunze ubumwe mu bijyanye n'uburezi. Ubundi Afurika yunze ubumwe ntabwo ari umuterankunga w'uburezi twavuga 100%, ahubwo igena politike y'uburezi ndetse ikanafasha mu ishyirwa mu bikorwa byayo. Hari n'ibyo ikora bijyanye na support, ikanakora ndetse n'imishinga igamije guteza imbere uburezi. Uyu munsi Afurika yunze ubumwe hari ibigo igenda ishyiraho bifasha uburezi bwo muri Afurika. Ejo igihe nari ndimo gusoma nitegura, hari ikigo kijyanye na Girls Empowerment, EFA, kongera ubushobozi abakobwa, kandi kigaterwa inkunga n'imishinga igenda ikorwa na Afurika yunze ubumwe. Uyu munsi mu mwaka w'ibihumbi 2018 nubwo bitarajya mu buryo, hari ikigega cy'uburezi cya Afurika cyari kirimo kigwa, cyabereye muri Malawi muri summit ya Africa Technology and Innovation, aho na perezida w'icyo gihugu icyo gihe nawe yavuze ko iki kigega nikiramuka cyemejwe kigatangira gushyirwa mu bikorwa, kizafasha mu gukuraho imbogamizi y'ibijyanye no gutera inkunga uburezi. Ikindi nuko hariho za association za ADEA zijyanye no gukomeza guteza imbere uburezi, ariko uyu munsi nk'uko twabivuze nuko ibyanditswe igihe kigeze ko bishyirwa mu bikorwa kugira ngo za mbogamizi z'uburezi z'umunyafurika
ziveho natwe tugere ku rwego nk'urw'abandi. birumvikana turatenguhwa ibyashyizwe mu mpapuro ntibishyirwe mu bikorwa, nkumva birangiye gutyo. So ubundi nta mategeko agenwa avuga ngo ni mu byanga tuzabahana gutyo, ibyo ntabwo bijya bibaho mu buryo bwo gushyira mu bikorwa ibyemejwe mu nyandiko. Burya guhana biza ari nk'icyemezo cya nyuma, cyane cyane muri politiki n'ubushake. Ntabwo hazamo ibihano kuko buri gihugu kiba gifite inyungu gishaka kubona. Nanone kuko kiba kinabereyeho kurengera ubusugire bwacyo no kurengera inyungu z'abagituye, babyemera mu nama, ariko nyuma basubirayo bashobora gusanga ibyo bemeye bizakenera ingengo y'imari icyo gihugu kidafite, bakumva ko ibyihutirwa ari ukubanza gukemura ibibazo by'ibanze byugarije icyo gihugu kuruta ko byajya ku mugabane wa Afurika. Akumva rero igikenewe nuko mbanza ngakemura iby'iwanjye, nazabisoza nkabona gukomeza kujya gusangira n'abandi Afurika, nk'unyarwitirirwa Afurika kugira ngo nzakundwe n'abanyagihugu bampaye ubushobozi bwo kubayobora no kubafasha. Mu kiganiro dutangira twakomeje ku bihugu nka Ghana, tuvuga kuri South Africa, ibihugu nka Zimbabwe bizo kuba bifite uburezi bumeze neza. Ibi bihugu tubyigireho iki? Bagize ibibazo bikomeye bashyira imbaraga mu kwiga, tubyigireho iki? Iyo commentaire muyinkorere mwembi buri wese uko abyumva, kadere kuri commission tubwire. Murakoze cyane. Ibihugu byagiye bitera imbere mu myigire cyangwa mu burezi, ntabwo twabura icyo tubigiraho. Icya mbere na mbere twareba ese uburezi bwabo bwubatse bute. Ubwo burezi kuva hasi muri primaire kugera hejuru bwubatse bute. Ese umunyeshuri muri icyo gihugu ahabwa akahe gaciro? Wenda ntabwo ndi butange urugero ku gihugu kimwe cyangwa ikindi, ariko icyo umuntu yareba niyo systeme. Ese izo systeme zifite stabilite imeze gute? Nibaza ko kenshi kugira ngo uburezi butere imbere n'uburezi bwubakiye ku mahame y'igihugu na values z'igihugu, ku buryo na hano natwe mu Rwanda n'uwo murongo mbona twafata cyane cyane ikintu cyitwa ururimi kavukire, nacyo ni ikintu cy'ibanze. Ese mu myigishirize yacu ururimi rw'ikinyarwanda turuha agaciro kangana iki? Umunyeshuri wiga mu Rwanda, kuko mbere yuko tumenya iby'ahandi tugomba kubanza ku by'iwacu. Iyo umunyeshuri atamenye ururimi rwe, ntamenye umuco w'iwabo, biragoye kugira ngo uzamukuremo umunyagihugu muzima. So twareba agaciro gahabwa ururimi, agaciro gahabwa umuco w'icyo gihugu. So nibaza ko niyo fondasiyo y'uburezi. Nko mu Rwanda dufite curriculum ya competence based iri mu gushyirwa mu bikorwa, nubwo twagiye duhura n'imbogamizi za covid, ariko nibaza ko ari wo murongo twakagombye gufata. Uburezi buha umunyeshuri competence, navuga ubushobozi kurusha kumuha ubumenyi. Biriya wabuze utangaho urugero bya Y na X, tukareba ese buri wo buramuha skill yihe. Umunyeshuri ararangiza afite competence yihe. Ikindi ni ukureba uwo munyeshuri ashoboye iki. Ntufate umunyeshuri ngo umujyane kwiga tuvuge computer kandi afite impano yo kuririmba, afite impano yo gushushanya. Ntufate umunyeshuri ngo ugiye kumwigisha contabilité, impano ye ari umunyeshuri waba umunyapolitike mwiza. So nibaza ko uburezi bushingiye ku cyo umunyeshuri ashoboye nibwo burezi bwatugeza ku iterambere rirambye. Nakomeje kuri competence based curriculum, ijyanye n'iki rero ibi supporting iyo curriculum ni ibihe.
harimo ikoranabuhanga, uburezi bushingiye ku ikoranabuhanga, ku buryo wa munyeshuri yavuze igitabo gisangirwa n'abanyeshuri barenze 10. Iyo hari ikoranabuhanga umunyeshuri ashobora kugira access kuri ibitabo bitandukanye cyangwa resources zitandukanye hakoreshejwe ikoranabuhanga. Wa mwarimu wacu se we afite ubuhe bushobozi bukoresha iryo koranabuhanga, tukibanda kuri bya bintu bidufasha kugira ngo tugere kuri bwa burezi twifuza. Ese abana bagenda ingendo ziresha gute bajya ku ishuri kuva iwabo? Twahoze tuganira na mugenzi wanjye imbere yuko twinjirana muri studio, ambwira ukuntu yagendaga ibirometero byinshi cyane ajya kwiga 15. Ugasanga umunyeshuri aragenda urugendo rurerure ajya ku ishuri, yagera no mu ishuri atazi ko ari bunarye ifunguro rya saa sita. So bya bintu bidufasha kugira ngo tuzamure uburezi. Navuze ururimi, mvuga ku muco w'igihugu, values duha agaciro ni izihe, vuga kuri terambere ry'ikoranabuhanga n'ubumenyi mu ikoranabuhanga. Dr. mwagize nanjye kubona amahirwe, ariko byabayeho mwiga mu bihugu byo hanze, by'umwihariko muri Kenya, igihugu twegeranye, twumva ko nyine nabo bafite uburezi bumeze neza. Wiyumva ute ko warize mu mahanga? Ubwo ari hafi ni mu mahanga, ariko se baraturusha iki? Turabakuraho iki? Yaba u Rwanda yaba n'ibindi bihugu bitari ku rwego rwabo nk'uko wabibonye. Urakoze. Ntabwo mbyita amahirwe ko nize mu mahanga. Impamvu twanagiyeyo nuko igihugu cyari kikiyubaka kugira ngo kigere aho kigeze uyu munsi. Urumva 2007 amashuri na za kaminuza zatangaga icyiciro kisumbuye yari make, ariko ibyo bihugu icyo baturusha ntabwo navuga ko ari byinshi. Icya mbere ndakivuga nuko uruhare rw'umunyeshuri mu myigire ye ruri hejuru. Ahangaha mu Rwanda n'ababyeyi tujya tunababona, iyo umubyeyi abona umwana we atari kumwe n'umwarimu, aba yumva yuko umunyeshuri atize. Bigatuma n'umunyeshuri iyo avuye ku ishuri bamushakira n'umwarimu umuherekeza no mu rugo amasaha ya nimugoroba kugira ngo umwarimu akomeze yigishe wa umwana kumva rero adafite kwisanzura kugushakisha nawe ubundi bwenge bwongera kubwo mwarimu yamuhaye. Icyo nicyo baturusha. Ikindi baturusha cya kabiri nuko iyo bagiye kwigisha ntabwo bigisha basoma. Mwarimu arabanza akajya kwitegura mbere uko ajya mu ishuri. Ngira ngo no mu Rwanda naho byaratangiye, ariko mbere uko mwarimu ajya ku ishuri ntushobora kubona mwarimu agiye ari gusoma ngo asome ngo definition of marketing, asome definition of research, aragenda akabivuga mu magambo ye yumva anogeye umunyeshuri. Kuruta ko ajya gufata cya gitabo akagisomera imbere y'umunyeshuri. Burya uko ntabwo ari ukwigisha. Twarazaga amaguru mu mazi kugira ngo dukunde dufate ibyo mwarimu yanditse. Ikindi cya gatatu, iyo bigisha batanga ingero zo mu bihugu byabo, case studies zo mu bihugu byabo, muri Ghana, muri Egypt, South Africa, ibyo bihugu byateye imbere. Iyo bigisha mwarimu atanga ingero zo mu bihugu byabo, bivuga ko mwarimu arakurikira cyane kugira ngo abone ibyo abwira abanyeshuri. Ahangaho bajeje yego no mu Rwanda birakorwa, ariko ntabwo biri ku rugero umunyeshuri avuga ati ndamenya ibibera mu gihugu cyanjye, ndamenya n'ibibera hanze, bihuze n'ibyo ndi kwiga, noneho ntange umwanzuro. Case study effect, case study model, ibyo ngibyo ntabwo turabigeraho. Ikindi navuga cyanyuma, ejo bundi hari umuntu wigeze akora tweet abonye umwana yikoreye ibitabo byinshi kuri muri bag yuzuye, arabitwitinga aravuga ati ariko abarimu REB murakora iki ko abana bacu mugiye kubicisha imizigo y'ibitabo. Ngiye ubwanjye naranababaye ukuntu. Impamvu byanababaje, twebwe twiga
ikaye rimwe twarikoresherezagamo ibyigisho bigera nko muri 4 kubera ubushobozi buke nta gitabo twatwaraga ku ishuri kubera ko nta byari bihari. Uyu munsi leta y'u Rwanda niba ibitabo umunyeshuri afite ibitabo, umubyeyi akaba afite ubushobozi bwo kumushakira ayo makaye, umubyeyi yabonye abitwaye akajya kubyigira ku ishuri, ntabwo byakagombye kumubabaza, ahubwo byakagombye kumushimisha, kuko aho twigira ni ku ishuri. Iyo tugeze imuhira dusubiramo ibyo twize, ntabwo imuhira tuhigira, dusubiramo ibyo twize kugira ngo dutegure ibyejo. Ahandi rero umwana arazinduka mu gitondo agatwara impamba ye y'ibitabo, agatwara impamba ye y'ibyo kurya, akabyigira ku ishuri afashwa n'umwarimu n'abandi bamwegereye. Twebwe rero twumva yuko umwana wacu ntabwo agomba kubabara. Uko kumutetesha rero bituma nawe akura yumva yuko n'ubusanzwe bazampora iruhande. Ibyo rero bikabangamira imyigire ye no kugira ngo agere kuri bya reme igihugu cyacu cyifuza na Afurika. namunganira ku cyo yavuze, uruhare rw'umunyeshuri mu myigire ye ruri ku ruhe rwego. Iyo imyigishirize, uburezi dutanga, iyo umunyeshuri ahabwa uruhare runini cyane mu myigire ye, bidufasha kugira ngo dushobore kugera ku cyo twifuza. Niba umunyeshuri tumwigisha kugira ngo azigirire akamaro, tugomba kumwigisha no kuba resilient, nibyo yavuze, kudacika intege, agakomeza kudacika intege, na critical thinking, kureba ibibazo biriho. Yavuze case studies, umwereke ibibazo biriho, umuchallenging, umubwire iti dushakira ibisubizo. Iyo ugiye kumuha byose bikreya ubunebwe mu mitekerereze. Uburezi rero bushyira umunyeshuri imbere nibwo tugomba kwibandaho. Ikindi twavuga ku munyeshuri aho ngaho, uburyo tumutegura nyuma yo kwiga, nurangiza ishuri. Hari uko twize cyangwa imyigishirize twasanze abakoroni badusigiye, ni ukwiga uzi ngo nzarangiza njye gukora mu biro, the white collar jobs. Ku buryo umuntu yiga atekereza, twaricaraga ukireba wambaye isuti uri muri banki, ukureba wambaye ya uniform y'aba air hostess, ugasanga nibyo biri mu mitwe y'ababyeyi. Bajyaga baganira bakabaza ati se umuhungu wawe yigiye kubiki? Yigiye kuzaba umuganga, kumva nibyo nyine nibyo yigiye. Niba rero tuvuga ko hari unemployment rate iri ku rwego rwo hejuru, twigisha abanyeshuri kwihangira imirimo ku buryo atangira akiri ku ntebe y'ishuri. Ndavuga kuri kaminuza kuko aho ngaho niho uburi kwegera igihe cyo gusohoka kuva ku ntebe y'ishuri. Natatangirira aho ngaho, ubundi umunyeshuri aba agomba gusohoka muri kaminuza afite n'umushinga mu mutwe we, ahubwo atekereza ndakuraho amafaranga yo gukora uyu mushinga. Noneho akaba no kumwereka inzira zo gushaka uburyo wabona funds zirahari, zifasha the starters, abantu batangira business. Uyu utahaye umunyeshuri exposure ngo amenye ko ibyo bintu bihari, azarangiza afate diplome ye, ashyire muri envelope, askane, atangire kohereza hirya no hino ashakisha akazi. Namara umwaka atarabona akazi, usange imitekerereze ye cyane rwose. Twavugaga ikibazo cya security. Uwo muntu habaye uburyo bwo kumubwira uti ngwino tugende tuteze umutekano muke hariya, cyangwa dushaka ubundi, numwereka uburyo bwo kubona amafaranga adafite akazi. Iyo adafite bwa burere twavuze kwihangana, azagukurikira vuba. Imyigishirize rero iganisha ku ruhare rw'umunyeshuri mu gushaka ibisubizo, bidufasha kuzagira abanyeshuri basohoka bazi no kwishakira akazi. Iminota irihuta cyane, isaha iba ntoya y'ikiganiro cyagize ingingo nyinshi. Mwavuze cyane ku burezi buho umwana run centered method. Nkareba nkavuga ukuntu twigisha abana ibintu byinshi. Hari abajya babikritika mu buryo bwabo ngo se niba umwarimu ari umwe
akigisha isomo rimwe undi akamusimbura undi akaza ariko byose bakabiha umwana nkavuga ibi ntibyagira ingaruka reka ntekereze bimwe twahoze tuvuga byo kujya gutanga ingero z'abandi hari ni Albert Einstein wavuze ngo afata urugero rw'ifi aravuga ati avuga ngo buri muntu wese ni genius ariko uramutse uciriye urubanza nk'isamaki ukayicira urubanza ushingiye ku bushobozi ifite bwo kurira igiti yabaho yifata nkaho nta bwenge igira nkavuga se mu bana bacu kwa kuntu tubadudiramo ibintu byinshi aho nituyoba tugasanga n'ubundi turi kubacira urubanza ko nta kintu kibarimo nyamara uko twabapakiye ibintu n'ibitabafitiye umumaro mu byumva muti guha umunyeshuri ibintu byinshi ibaza ko nta kibazo kirimo ni ukugira ngo afunguke umwereke opportunities zihari umuhe exposure y'ibintu bitandukanye kugira ngo we ubwe cyangwa n'iyo system imufashe kwidiscovering kugera igihe cyo kuvuga ati nshoboye iki ariko nutamuha exposure kuri byose ntabwo azamenya icyo ashoboye n'icyo adashoboye so uburezi rero bugomba gukora ku buryo tumwereka ibihari ariko tukamufasha noneho kujya muri bya bindi ashoboye afitiye ubushobozi akagira rwa ruhare rwe ku buryo yivumburira nawe ubwo agomba kujya dogiteri namwe nuko mubyumva nanjye nuko mbyumva ariko biterwa n'icyiciro ariho abana bo muri icyiciro cya mbere gardienne primaire secondaire ugomba kubaha byose reka nguhe nk'urugero iyo ufashe amahirwe menshi ukayashyira imbere y'umwana umwana agenda areba amahirwe amwegereye ariko ayo mahirwe yose arayabona icyo gihe iyo uyamwimye ashobora kujya kuri ya mahirwe atazamufasha ariko umwereka byose akagerageza kubifata bikazagira ibizamugirira akamaro twebwe twiga njye niga muri kaminuza hari umwarimu wakundaga kutubwira ati bana banjye muzige kugira ngo mumenye byose kuko ntabwo uzamenya ikizaguhira icyo ari cyo ubyige ubimenye ntabwo uzamenya ikizaguhira icyo ari cyo ushobora kunanirwa amashuri ukaba umushoferi mwiza ukananirwa amashuri ya kontabilite ukaba umukanishi mwiza ariko mwarimu naguhisha ibyo byose ntabwo uzamenya inzira yawe iganisha ku byo ushoboye yego reka twihute cyane izindi ngingo ebyiri ziri kundwaniramo mubona hari igihe kizagera tukavuga ngo dutewe ishema no kumva ko twize ku mugabane wa Afurika kurusha uko uyu munsi duterwa ishema no kuvuga ngo yewe muranze ntizi Burayi ukaguru kawe kageretse ku kandi ukumva wabatigishe kandi uko bagatigita hari igihe tumubona tuzagera tukavuga tuti nize muri Afurika nkumva binteye ishema icyo gihe bizaba byagenze bite birasabye ariko byaranatangiye kuko iyo unageze ku isoko ry'umurimo nkatwe kenshi hari n'igihe ibigo bitwitabaza kugira ngo tubafashe mu gutegura ibizamini by'akazi iyo ugiye ku isoko ry'umurimo ugategura ikizamini uwize Burayi rwose ntabwo aza afite ubuhanga buhambaye kurusha uwize muri Afurika ahubwo aho yigiye perception iri mu bantu ko yize mu Burayi niyo ituma ashobora kuba yagira amahirwe kuruta wa wundi wize muri Afurika ariko ku bijyanye no gusubiza ibyo bamubajije ntabwo turi kure rwose impungenge z'abana b'abanyafurika ntizishira rwose migrant kuko iyo unarebye bajya kwiga muri ibyo bihugu byateye imbere ibyo bya kure bitari mu mugabane wa Afurika usanga ari benshi ariko abenshi bakunda kujyayo ntabwo bajyayo buryo bakurikiye ishuri bakurikira n'andi mahirwe agenda ashamikiye ku kwiga kandi niyo bagezeyo bafatwa nk'imbohe narakwigishije reka ushakire n'akazi uguma aho ngaho ukomeze unkorere gutera imbere kwawe kuzaba kuri inyuma kuruta kwa wa wundi wasigaye mu gihugu akiga akabona ka kazi kazamufasha burya kwiga hanze uriga ukabona ubwo bumenyi ukabukoresha ariko ntabwo ushobora gukora ishoramari mu gihugu cy'abandi
kuruta uko wakwiga mu gihugu cyawe ugasoza amashuri yawe ukabona iyo mpamyabushobozi wamara kuyibona ugakora ukitunga ugakora n'ishuri no muri environnement y'ibyo ugenda ushaka gukemura ndabona commission hari cyo ashaka kubivugaho umuntu wize mu gihugu cye burya agira amahirwe cyane kuko wiga ukorana connections ushobora kurangiza kwiga uzi aho wajya gukomanga ugashaka funds ariko wa wundi wize hanze azaza amere nk'umushitsi mu gihugu cye so niyo twagize amahirwe yo kwiga hanze ubundi byiza no kuza ugakora stage mu gihugu cyawe iyo utabikoze uba disconnected completely ariko icyo nasorezaho aho ngaho igihugu cyacu twavuga ko tugeze ku rwego rushimishije dufite ibigo biri ku rwego mpuzamahanga biriho bizamuka uri burebe nka African Leadership University urebe Carnegie Mellon izo ni centers of excellence urebe University of Global Health ni ibihugu biri ku rwego rwo hejuru ariko wenda icyo twavuga ni ibihugu bifite nako ni ibigo bifite resources yavuze abaterankunga baza bashaka gufasha igihugu iyo umuterankunga aje ashaka gushora imari mu burezi aba ari mu gukemura ikibazo gikomeye cyane kuko ikibazo dufite mu burezi mu bigo byacu byinshi nizo resources zibura ugasanga niba ushaka kwigisha umunyeshuri pratique ntufite uburyo buhagije so ibyo bigo rero uburyo umunyeshuri yizemo nibwo bumuha ya competence yo kurwego mu kazi tuganiye ku musozo rero kugira ngo tutabangamira ibindi biganiro bigiye gukurikiraho nkunda gusoza nsaba mutumirwa kugira ikintu avuga ku cyo mbamubajije hari imvugo ya Aristotle avuga ngo educating the head and the hand but forgetting the heart it is not education at all abatumva icyongereza bavuze kwigisha umutwe cyangwa se ubwenge n'amaboko kwibagirwa umutima nta burezi burimo uremeranya nawe cyane rwose kuko mu mutima niho hava ubwenge mu mutima niho hava kumva mu mutima niho hava indangagaciro zigufasha gushyira mu bikorwa ibyo wize no gukorana imbaraga n'umuhate umutima udakunze igihugu ntabwo ugikorera udakunze Afurika ntugikorera kugira ubwenge rero bwaba ari imfabusa Commissioner mwumva muti imvugo ya Aristotle ndemeranya nawe cyane kugira ubumenyi ntugire za ndangagaciro twavuze ntube umunyakuri ntube utinye kugira nabi urumva rero mu mutima nubwo waba ufite ubumenyi buhambaye ariko imyitwarire atari myiza you may higher competence ugafailinga kuri attitude yawe burya n'umutima wawe uwijera nanjye uko mbyumva ndumva ko uburezi nk'uko mwabitubwiye ntabwo buherereye mu ishuri gusa by'umwihariko bwo mu mutima buri n'ahariya mu rugo muri community muri rusange niho tugomba kubukura ubwo buri wese arabyumva icyo agomba gukora kugira ngo uwo mutima nawo tuwigishe ndabashimiye cyane kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro murakoze cyane namwe rero mwabashije gukurikira ikiganiro kuva gitangiye kugeza ubu ngubu ndabashimiye cyane ndetse bifuriza kugira ibihe byiza tugira imvugo muri Pan African Movement tuvuga ngo twihe umurongo twirinde kuganya hanyuma ibintu byose bigende ku murongo uko tubishaka bifurije kugubwa neza nitwa Uwiringiyimana Patience